ikinamico. Nshuti bakunze ibikinamico namwe mwese muteze amatwi Radio Rwanda mwiriweho. Uyu mugoroba itorero Indamutsa rya RBA ryabateguriye igice cya kabiri cy'umukino witwa Nabo si shyashya, wanditswe na Kubwimana Serafine, unonosorwa n'itorero Indamutsa. Duherukana Gasirabo yabuze amahitamo hagati y'umugore we n'umukobwa we na nyina. Uburyo nubwo umuntu asabwa kwihangana, nukuri hari ubwo umuntu akunaniza mu mashyi no mu mudiho ukabura uko ubigenza, ukazibukira ugafata icyemezo gikomeye atari uko udakunda cyangwa uyobewe kukundwa. Nimukurikira umukino. Mama wumva igenze nte koko? Waritse ngahamagara Francine mama. Ashwe. Uramenye muri nta muntu n'umwe muri uriya muryango ugomba kumenya homba. Nyamara Francine ni inshuti yawe mama, ntabwo yakuvamo. Afindimwe na Gasirabo muri yamubwira aho ndi kandi numva nkeneye kuruhuka. Byaba byiza imyaka ibaye 10 cyangwa 15 Gasirabo yatarambona cyangwa ngo mubone. Nyamara waramurenganije mama, rwose amakosa afite mukecuru n'umwuzukuru we. Muri itunganye vuge aho ngo utumye ibindi byose bireke. Nyamara reka tuganire kuko ubundi umuntu mukuru mama. Nyamara urarwaye mama, aya mavuta ko maze iminsi myinshi nyisiga akabatanuka ubukoko bwo mama. Yawe fata yanjye bari wowe isiga yewe ayo ngaya aranukira. Mama kumenya nako nimva aho ntumye ndaca kuri farumasi turarara tumenye uko bimeze. Ese ubwo ibyo ntekereza bibaye ari ukuri wakomeza kwihisha umugabo wawe mama? Mbabarira cyane rwose muri sinshaka ko tuganira ibyahise. Mama waretse tukaganira, undi wabwira iri kuri ku mutima utari ngiyewe ninde koko? Ereko ubu ngiye nawe turi inshuti mama, jya ubwira ibikubabaje nanjye nkubwira ibyanjye sibyo? Muri karame ntacyo nguhisha kuko ntawe uhisha uwahishaho. Gasirabo yatumye nongera kumva ndi umuntu. Nukuri ariko nuko biriya byose byabaye mama, ngiye nta cyaha mubaraho pe. Amajoro naraye muri polisi siwe nyabaraho. Ntiyagombaga kwemera ibyo umukobwa wamubwiye muri. Mama uriya mukobwa ntumuzi, hari byinshi yankoreye ngaceceka. Yagukoreye ibiki muri? Mama uziko niwe mutonere washyize umunyu mu biryo abantu bakaburara. Uziko ari wamenye amazi ku buriri bwe akambeshyera ukantuka. Niwe wiburishije ibyangombwa bye n'amafaranga arambeshyera. Ibyo byose warabimenye uraceceka muri? Narabimenye ndaceceka ngo ntagusenyera, none n'ubundi wararushenye muvyeyi. Wese ahubwo ibyo wabikuye he? Ko nabikuye he? Yanyigambyeho byose arabimbwira. Impamvu nta mukozi waregamaga iwabo n'iki? Byose se niwe mutoni? Ariko amana we. Ni hahandi kubabarira Gasirabo bizangora muri. Ndishimye ko bizakugora ariko ukamubabarira mama. Ibyo uvuze rwose bimpaye icyizere ko ushobora kumubabarira. Muri karame urukundo rubabarira byose kandi nukuri. Nyuma ya so numvaga nta wundi muntu nakunda. Gusa nisanze nkunda uriya mugabo. Nubwo urwibutso nari kumukura ari we mwana wanjye atabayeho. Mama urakoze kunyisanzura ukambwira akakuri ku mutima. Nyamara njye karampisha. Mama nukuri ntacyo nguhisha. Uzi ko udashobora no kuvugira kuri telefone ngo numve muko. Iyo mbonye uhinijwi ukagira ngo ntuzi kuvuga. Nyamara kenshi mba mvugana na bagenzi banjye twiganaga. Muri karame umura mwana wanjye ubundi gushaka umukiriya akagura iwacu. Ko n'ubundi sinasubira guturana n'abara mu kazi banjye. Nihagurwa tuzagura akazu gati n'ahangaha. Azasaguka tuzayera aho twishyura usubire ku ishuri. Kandi nzaba maze kumenya aho dosiye yanjye isaba gusubira mu bwari migeze. Mama ntugire ubwoba, nanjye nashaka akazi ngakora nkagufasha. Reba bya bindi nakubwiye kutayitaba. Ubwo suko turi kumwe. Umuri uramenye utabuvugana na bene wabo Gasirabo ntabizi ntitwakiranuka. Ese ubwo ko wakije imodoka ukagenda ntacyo tuvuganye Gasira? Uragira ngo tuvugane iki se kandi mama? Akire. Ese koko umuntu uzi ko uyu munsi dufite ibirori wabiduhariye nkaho wowe itakureba koko? Ariko rero icyo nasabwaga ni amafaranga kandi nayatanze. Oya rwose Gasira warahindutse cyane.
kubona umwana wawe warihiye amashuri ngo yige ari burangize uyu munsi anafite amanota meza bikaba ntacyo bikubwiye koko. birakimbye ariko mama none niyo mpamvu rwose nzindutse mushyira ibintu ku murongo mu kazi ubundi nze mu birori. ego ntiwanaguze kositimu nshyashya kandi ni ukuri niwe muto narababaye yifuzaga kuza tukajya ku ishuri imbere ukaba uri no mu mafoto ye. ariko n'ubundi ndabamari mama. mwana wanjye rwose ugerageze uke mu maso. gucya mu maso gusa ushatse kuvuga iki mama? Gasira ndakumva. amezi 6 arashize umugore wawe agiye kuva yava hasi ndabona useka na rimwe. uyu munsi wihangane wishimire ko umwana wawe wabyaranye n'umukunzi wawe umwe rukumbi arangije amashuri icyiciro cya 3 cya kaminuza. mwana wa mama ndakomeza imyiteguro nanjye ngenda ahubwo ntaza gukererwa muri ibyo birori byanyu. ngo ibyacu mwana wa ngo ibyacu koko nkaho watari ibyawe. byacu mubyeyi. ahubwo nagenda se noneho. ikindi nashakaga kukubwira ariko ni ukuri nturakare. ndakazwa n'iki? ni umuntu natumiye ndagira ngo nuza kumubona nturakare rwose. wemera gutumira abo ushaka bose mu birori by'umwuzukuru wawe ariko nyine ni uko wari wambwiye ngo ntazakugarukire mu rugo. mama urongeye. mwana wa ndakumva. mufata nk'umukobwa wanjye turasengana arankunda akamfata nk'umubyeyi we ibyabaye byose ntibyamubujije gukomeza kugukunda. gezaho mama gezaho rwose. ariko Gasira kuki utanyumva ngo wumvire n'Imana ngo wumve ko ibyabaye Imana yari yabitubwiye ko tugiye guhura n'ikigeragezo. Imana yabivuze ndi kumwe nawe. ikigeragezo n'uriya mugore wamwitambitse mu kabana ariko nukuri umugore wawe nyuma y'uko upfusha uw'Ingabire nta wundi ni Donata. ndeka ngende mama kandi ndagusabye rwose yuko uri uwo mukobwa mu rugo urumva sibyo? aha icyo nzi ni uko umugambi w'Imana utajya uburizwamo mwana wanjye aracyagutegereje rwose. aho uzumvira ari ngombwa azaba ahari. komeza ubuze umukobwa w'abandi kurongorwa ngo ategereje Gasira. aragutegereje kuko ari isezerano rye di. niyo hashira imyaka ingahe rizasohora. kuri telefone uramvugisha. ni kuri telefone nyine ariko ubu ntakubeshye mfite isoni z'ibyo wanyandikiye Janvi. nyine aho kunigwa n'ijambo wanigwa n'uwo uribwiye. nari kubwiye rwose ngaho ukora icyo ushaka. ntacyo rwose ufite uburenganzira bwo kuvuga icyo utekereza. nese kuzega ndakubeshya. urakoze kunyemera kuvuga icyo ntekereza muri kuko bwira ko uri umukobwa mwiza utandukanye n'abandi nzi, yaba mu myitwarire yaba mu buranga yaba mu bwenge urihariye rwose. sibyo nakwandikiye se? nibyo rwose ntacyo wibeshye. mbisubiremo rero turi kumwe kureba mu maso nubwo wowe udashaka ko tuyahuza ngufashe ibiganza muri Karame. uri umukobwa mwiza ku buryo bwose umukobwa asabwamo kuba mwiza. ntibigoye kugukunda kuko imyitwarire yawe yonyine yemera umusore uwo ari we wese uzi gushishoza agomba kugukunda. ukuri bivuze rwose narakwitegereje igihe kinini nkakwitegereza wishimye nkakwitegereza unababaye muri ukwiye gukundwa. ariko se Janvi ubwo kuko ibyo mbwira ni ibiki? nibyo ntekereza. ntiwanyemereze kuvuga icyo ntekereza cyose. ariko nawe rero wikwisanzura ngo ukabye biranyiterera ikibazo kabisa. ikibazo? ikibazo rwose. kimeze gute? Janvi
rwose nzi ko ufite umukobwa ukunda muziranye kuva muri abana muhuje imibereho nanjye ko kurambira ayo magambo ngo bikunde bigende bite kuko ibyo utekereza nubwo nawe wemerewe kubivuga ariko urabizi ko atari ukuri wimbeshya Janvier urabizi ko niwe muto nagukunda ndabizi ariko ngiye simukunda ntabwo bishoboka niko bimeze Janvier wimbeshya rwose yewe ibyo wambwiraga kuri telefone narikirizaga kubera ko kubaha nk'umuntu wanyigishije ariko sinabifataga nk'ibishoboka kuko nari nzi neza ko ukundana na niwe mutoni reba ubu wamfashe nk'umubeshyi nk'umusore w'indyarya ukubwira amagambo meza agamije kukurya umutima kuko yifitiye undi akunda Janvier ntubabare njyewe nagutukiwe kenshi pe kenshi gashoboka kukwemerera kumenya aho njyewe na mama twahungiye ni uko nashakaga kukubaza uko nakwibonera ibyangombwa byo gusubira kwiga kandi nkiga mu yindi kaminuza mpereye aho nahagarariye ibyangombwa rwose wamenye naje mbizanye urijwe n'iki se ntacyo Janvier gusa urantunguye bari bambwiye ko impapuro wari ufite zose zigaragaza ko wize umucuti wanjye nk'uko umwita yazikwibye akazica uzi ko ibyo bintu mama atabizi Janvier buriya hari ibintu byinshi niwe mutoni yankuriye ntabwiye mama rwose uriya mukobwa nubwo muri inshuti ni ishitani igenda kandi agafatanya na nyirakuru uyitumye amasengesho isubire inyuma ibyangombwa wari ukeneye urabibona urakoze cyane nubwo unyanga ubona uvuga ko umuntu ari shitani warangiza ukamuhatira kumukunda urashaka se ko mpinduka dayimoni mbabarira Janvier nanjye mbabara rero wumve ko nubwo bwose nkunda wowe ubwo icyangombwa ni ukutubaza uko twamenya hano Damari habe no kudusuhuza koko n'ubu sindabyemera mukamwe uyu ni Damari sindeba n'amezi yose ashize mushaka Damari wabikoreye iki ko Francis njye kwicara mu modoka mbareke muganire se ubu se hari icyo tuguhisha mukamwe Damari uranatwite koko umwana wa musaza wanjye duceceke Francis duceceke abanyeshuri batatubona turira umva rero Damari si asaha no kuganira ibibazo mufitanye we na mukazi wawe saba gaheshya duhunga amashuri mushaka uko mwicara muganire mutuje rwose ubu watekereje ute kuza ko twihisha mu burasirazuba bw'igihugu koko Damari kuko nari nzi ko muzajya kunshakira mu majyepfo yacyo Francis nta handi mwari gutekereza uretse aho mwankuye Francis ndahama hano mugende mwicare hariya hepfo y'amazi muganire mwisanzuye rwose niba ngombwa ko murira murire Damari nyemera ngo uhobere ndire kuko ntiwatumye tunaramukanya gusabye imbabazi Francis ni ukuri numvaga nta muntu n'umwe nakwizera mubwije ukuri kwimenyesha aho ugiye ntari kukuvamo Damari ntacyo nari kubwira musaza wanjye agahinda nari mfite ntikari gutuma nkwizera Francis numvaga nshaka kujya ahantu ntazigera nongera guhuza amaso na Gasirabo kubw'amajoro 3 yose umwana wanjye yaraye muri polisi ashinjwa kwiba ndemera ko musaza wanjye yakosheje Damari ariko waramuhannye bihagije kubona atazi ko namutwitiye umwana koko Francis karame kwihangana k'umuntu gutandukanye n'ukw'Imana sibyo nibyo ko kugira aho kugarukira muri ruriya rugo narihanganye pe ndabizi ko wihanga narihanganye nitwa umurozi narihanganye mu mukozi wo mu rugo kuko ntawe nashoboraga kurutungamo
uwazaga wese mabukwe n'umwuzukuru we bakoraga uko bashoboye ntahamare kabiri kugeza ubwo umugabo wanjye akeka ko ntashobotse. none se ubu waje gutura ino gute? kubera kubana neza n'abantu Francine, naje nsanga inshuti yanjye twiganye mu yisumbuye twari twarigeze kuzana iwabo kera tukigana. Nkize ibibazo rero niwe nahise ntekereza. kuki utambwiye koko ko nari kugufasha? Isano y'amaraso ndayizi Francine, ntiwari kureka kubwira musaza wawe hondi. cyakora by'ukuntu yagushatse agata umutwe sinari gutuma mwene mama ata umutwe kuriya. Urumva ko mfite ukuri rero? ubu se disi ni ukuri uri no hafi kubyara Damari? cyane rwose, ku kwezi kurarangira mfite uruhinja. mwana we ubu se koko ntunakumbura musaza wanjye? ewe Gasirabo ndamukumbura kuko ndamukunda Francine, ariko sinasubira mu rugo rwe akiri kumwe na nyina n'umukobwa we. ni ukuri niba ari ibyo ushaka ndabizi musaza wanjye yabyemera. arabizi ko yabarenganyije wowe n'Umulisa. niwe Mutoni yarangije kwiga yahise abona akazi rwose ntakiboneka mu rugo cyane. Francine, Karame, sintuye mu nzu nk'iyo kwa musaza wawe, ariko mfite amahoro. njya ku kazi ngakorera amafaranga yanjye make yo mu bwarimu, haza nkaryama ngasinzira, nta bitutsi nta nyuro, nta undeba nabi. iyo umwana wanjye yavuye kwiga kuko aza muri weekend turaseka kugira ngo turi benshi. ndakumva rwose ko ubu ari bwo ufite amahoro. Imana yangiriye neza mvaniye impano kwa Gasirabo. uyu mwana navuka azajya anyibutsa urukundo namukunze, nibyo nta bindi. Damari, wababariye musaza wanjye nibura akamenya ko mutwitiye umwana. nzanye soda n'akajesi. kuko nyine urahitamo icyo ushaka, si byose niwe muto. ibyo byose ntibyari ngombwa Janvier. icyo nshaka nuko tuganira. kera umwe barakoze. izuba ryiriwe uyu munsi urumva ndiyobewe. Arsenal qui vient de perdre le derby londonien face à Tottenham se rattache à sha wabimenye nubwo mpangayikishijwe n'ibyo wigize n'inyota nari nyifite. Yewe ntigize ibiki mu by'ukuri Janvier, utegereje iki? kiki urakizi se nyine ubona tudakuze? turakuze gusa ahubwo ko dushaje. none ahubwo bite byawe kutaranyereka muramu wanjye? ngo muki Janvier? muramu wanjye uzi ko urangije kwiga nari mfite amatsiko rwose yo kureba umuntu uza kuguhereza igihuru cy'amaroze y'umweru avanze n'atukura ndaheba. cicikaho se nyine, ninde wundi uzi ko nkunda amaroze y'umweru avanze n'amutuku se uretse wowe? pardon, ni ukuri natinye kugira uwo ngongana nawe da cyangwa ngatuma bamfuhira. Janvier, ngize ukuri urankunda? icyo kibazo kugikomera. subiza icyo nkubajije se nyine. niwe muto, uri inshuti yanjye rwose sinkwanga. oya si ibyo nshaka kumva. urankunda Janvier? nkubwiye ko ntakwanga yewe. Janvier, imyaka ishize ari wowe ubika amabanga yanjye yose, ari wowe nizera mu bantu bose batuye kuri iyi si, ari wowe nkunda nkumva twahorana. urayizi? ndabizi rwose ko hashize imyaka myinshi turi inshuti niwe muto. twarakuranye tugituranye urugo ku rundi, ntiwarara gutaje iwacu kureba cyangwa ngo nanjye ndare ntaje kukureba. twimutse nabwo weekend yose nyogokuru wawe yarakuzana gukansura. ugiye kwiga mu yisumbuye uribuka amarira naririye ku ishuri ryawe bagusizeyo? Janvier, ugiye kwiga hanze uribuka amarira yose nasigaye ndira? byose ndabyibuka. Janvier, hanyuma se uribuka ko njya mu mihango bwa mbere ari wowe nabibwira umuhungu? ndabyibuka cyane, niyo mpamvu nanjye nzirikana ubucuti bwacu. ubwo se uribuka ko ibyambabaje byose n'ibyanshimishije umuntu wa mbere nabibwiraga ari wowe? ndabizi cyane niwe muto,
ni ukuri mushiki wanjye rwose utaravutse kwa Habonimana na Mukamwiza ukavuka kwa Gasirabo. Nturi gashiki kanjye rwose Imana yanyihereye. Jyewe ndi mushiki wawe, jyewe. Uriwe rwose mu mutima wanjye niwe muto. Ni uko ngukunda. Ntibishoboka Jambi, ntabwo bishoboka. Jye nawe ntituva indimwe, uranyumva? Ntabwo tuva indimwe rwose. akira wumve ko cyahoze mama. cyashyushye ariko nicyo cyiza urasomaho buhoro buhoro. Yoo mama dore ukuntu karigata iminwa mama apucyuri. Ikihangane maze ng'igikoma nako nkonsi. Nonese mama reka nkubaze urakomeza uceceke? Simbizi umuri. Genda umva se umwana afite uburenganzira bwo kubimenya. Nimugoroba ngeze ahantu abibwiye mushiki we. Mama kubimubwira ni kimwe ariko kumwemerera kubivuga ni ikindi. Ariko kuki uvuganira uriya mugabo cyane muri ko ari wowe yafungishije urengana kuki umuvuganira koko? Mama rega n'inzirakarengane nkanjye nawe ntiwabura miliyoni 3 maze kugurisha imodoka yawe ngo uceceke. Ariko si wowe wari uhari wenyine. Ngiye munyamahanga wari uhari. Kumucyo muri Munyamahanga nyine mama abandi bose bari bafitanye isano uretse njyewe. Mama ntubabare ni wowe ubuzuye kabuze rwose. Urabizi ukuri nkuvuga uko kuri. None se muvyeyi wanjye washakaga ko Gasira bafungisha umukecuru wamwibarutse? Umurokore udasiba mu byumba by'amasengesho? Washakaga se ko afungisha umukobwa w'amaraso ye? Washaka ko afungisha umugore we yizera se? Gaho mbwira. Rekera umuri nakumvise. Mama ngaho icara neza ngo umwana umwonse. Basha muhungu mwiza cyana mushiki we kikashonje akira kabere mama. Ariko mama usko wagira ngo n'ubwa mbere wonyeje. Ararifata ugashinyiriza. Nyuma y'imyaka 25 ni nk'ubwa mbere pe. Umuri wonindi kwaguhamaga ukamukupa vuba vuba. Sinshaka bantesha umutwe mama. Ninde se ugutesha umutwe mwana wanjye? Ubuse nguyu arashaka iki koko? Sinamubujije kugaruka inaha koko. Ninde umuri? Ndeka mama hari umuntu kwizirika ukamuhakanira ntiyumve pe. Ihangane mwitabe ndaje. Umva wankubita wantuka wancira mu maso rwose byose ndabyemera. Janvier ubu nturakiziritse ku muhoro kuko ngo gasiga kawuciye. Uje hano gukora iki? Umuri ndemera ko nakusheje nkabwira mama amakuru yawe naho mwimukiye. Sinarinzi ko azahasanga mushiki wa Gasirabo. Rwose nagusabye imbabazi rwose kandi ndacyazi gusaba. Izo naraziguhaye Janvier ariko ndeka rwose usigaye utuma umutima wanjye udatuza. Kure kumuri kiretse wapfuye. Ye? Sinakureka pe. Hako se uragira ngo nzakubwiza iki koko? Waraye impamagaye yumvira ko ushaka kunsura. Nkubwira ko mama ari hano mu bitaro kandi ko nta wundi muntu afite urabizi ni njyewe. Nje kwifatanya nawe nyine ahubwo ntatinyuka kugera aho mama wawe ari ngo nirebere uwo mwana muziranenge yungutse. Umuri nakubiye ko nagukunze ngukunda kandi nzakomeza kugukunda. Ubyemere cyangwa ubyange niwo mwanzuro wanjye. Nyine warabimbwiye ndabizi. Kubimenya gusa koko muri Janvier unyandikira mu gitondo ukanyandikira ku manywa nimugoroba mu gicuku kandi iryo jambo urarimbwira. Urumva ntabizi koko? Kandi wamenyereje kurimbwira ku buryo wibeshya umunsi ugatangira ukarangira utarimbwiye. Narwara pe. Hanyuma kubizi bimariye iki? Kubizi wansubije iki? Ubivuze neza cyane rwose ko nkwandikira inshuro zose kandi buri munsi rwose nkakubwira ko ngukunda. Wowe ubikoraho iki? Janvier nabikubwiye ko wibeshye bukira utarinyandikiye cyangwa ngo urimbwire. Narwara.
mva subiramo neza ibyo uvuze muri ni wowe bivuze subiramo numva nyine izo nshuro zose unyandikira n'izo umpamagara ukambwira iryo jambo ko nkunda zambereye nk'ibiyobyabwenge. Ubutumwa bugufi unyandikira mbusoma mbusubiramo, rimwe na rimwe amarira akantimba ku matama. bisubiremo cyane muri amagambo meza umbwira nta wundi wigeze uyambwira, ariyo mpamvu ndira Janvier. Na mama wambyaye ntarambwira ko nkunda inshuro zingana n'izo ubimbwira. Inshuro umaze kubimbwira ndazizi neza. ni zingahe ngo numve ko uzi imibare? Izo ubimbwira turi kumwe cyangwa umpamagaye ntizibarika Janvier. Izo nabashije kubara ni izo wanyandikiye. niba warashoboye kuzibara byihorere muri kuko ngewe ngukunda bitabarika, bitagira urugero, bitagira uko bisa, bitagereranywa. uretse se nyine nkubwire ntizibarika nk'uko ubyivugiye. yego kuko uko ubivuze nagerageje kubyandika bigeze aho imbana byinshi ndabyihorera. kugeza umubare ntahamya ko ariwo neza w'inshuro ibihumbi magana dore ngize aho nazanditse. muri ubu urabona agahinda wanteye koko kukwandikira ko ngukunda inshuro ibihumbi birenga 700 nkabikubwira n'umuntu inshuro byakunaniye kubibara wowe ukaba utarabivuga na rimwe koko. wasubijwe n'iki? ibirahuri by'imodoka yanjye si bya bindi bituma abari hanze batabonamo hano imbere, dore abatambuka bose baratubona, bose baravuga ko nkugize. musabye imbabazi Janvier, hari igihe ibintu bikurenga ukabura icyo uvuga. uvuze ngo mpereza telefone yawe. muri babaramo ikiganza cyawe, akira rwose, reka ngikoze mu gituza cyanjye wumva uyu mutima wanjye rwose watereranye. nurangiza ibyo wanditse ubisome mbyumve mu ijwi ryawe. kuko mana use nuko umutima wawe utera Janvier, uzi ko wagira ngo uri mu masiganwa. muri karame ibyo wanditse muri telefone yanjye ndashaka kubisoma. nanjye ndagukunda cyane Janvier. bisubiremo sindabyumva. ndagukunda ariko si ubwo icyo utumvishe n'iki koko. Janvier we na mama ni mwe bantu mwenyine mwaje kunsura baramfunze. urebye ni naho natangiriye kugukunda. mbere yahoze umurisa rero karame ubwo ngukunda ukaba unkunda urumva ndakwiye gutinda. udakwiye gutinda? gutinda kugira gute Janvier? kubibwira ababyeyi nkabereka umukobwa wantwara umutima, nkaba nshaka rero ko antwara nkaba we, mbese nawe akaba uwanjye. tuzanye aha mu cyumba ngo umukozi atatwumva nyogoko. mbwira neza kuko ibyo umbwiye muri salo simbyumvise rwose. erega niwe mutoni si uko ntamwishyuje ariko nyine nawe ngo yahuye n'ibibazo. ntibishoboka nyogoko, ntibishoboka ibyo uri kumbwira. ubwo uribuka ko iriya ari imodoka ya papa? ndabizi neza rwose. muhamagare rero, muhamagare nonaha umubwire ko nkeneye amafaranga yanjye byihutirwa. ejo rwose amasengesho ya nimugoroba arangiye nari nabimubwiye. ariko ibyo uri kumbwira ntibishoboka rwose, nayo narakubujije sinakubwiye kuyaguriza abantu musengana. urumva mugenzi wanjye dusengana nari gutuma bamutereza inzu cyamunara mwana wanjye nk'abamaze iki koko ko nari nyabitse ntacyo akora hano. nyogokuru rwose urangije uti 3,000,000 ni amafaranga menshi, ntiyayaduheza ngo tubyemere. ubundi wowe wamubwira iki ko uyafite? Pauline uramuzi, ageze hano akadusengera tukuzura umwuka abadayimoni bagahunga, niwe muto. ibyo ntibindeba rwose urabizi iyo umubwiye ikibazo cyawe aragisengera kigakemuka, ntubizi se? nasengera nawe amafaranga. uzi ko uriya mugore ajya kugenda yari yabimbwiye. nyogoko nakubwiye ntibyo biramureba, icyo nshaka ni amafaranga yanjye, kuko ntiwagombaga kujya gusenga ngo wamumaze ko ufite amafaranga bitume bayakuguza.
sinabyamamaje mwana wanjye rwose. Yarahagurutse asaba ko tumusengera kubera ikibazo cya banki irayi iri bumutereza inzu cyamunara, nuko turasenga ariko numva nkozwe ku mutima. urangije uvuga ko uyafite ugiye kumukemurira ikibazo. Nagikemuye njyenyine se mwana wa, ko twateranyije turi benshi. Erega buriya ari mu bakuru b'itorero ryacu, urabyumva? Ni akazi ke, nashaka bari mu bakuru b'abamarayika arampa amafaranga yanjye cyangwa mbibwire papa. Hego mana, umubwire icyo muri, uzi ko wasaze wa mukobwa we. Nyogoko, ubu mba ngeze kuri yo nyagira. Ujya hese? Njya kuruhuka mu mutwe. Mfite ibibazo byinshi, ndashaka kujya Dubai cyangwa Singapore nkaruhuka mu mutwe. Yo, ahubwo rero tujyana iki? Amafaranga ko wayatanze. Tuza ariko bazatwishyura. Ahubwo niba ubikeneye wabwiye so yasubira gushaka imari mukajyana, cyangwa akaguhita ike ukajya kwiruhukira mwana wa. Nakufite n'akazi ubundi ntuhembwa. Hanyuma se niba mpembwa bivuze ko abarokore musengana bazahamana amafaranga yanjye? Oya. Nyogoko, wibuke ko ari amafaranga hari umuntu wayarariye mu buroko inshurizo 3, ugomba kuyazana rero. Aha, azayazana rwose, arakijijwe ntazatwambura. Ibyo nibyo nshaka. Ihangana, ibibazo rero afite bibanze birangire. ese wamumpaye nkajya kumuryamisha ubwo ntiyasinziriye? yasinzira ariko ndacyakeneye kumwitegereza amufashe mu biganza. Damari, hari ikibazo se? Oya, nta kibazo da. ubuse umurisa ataha ryari? umurisa aba ku ishuri aza kuwa 5 nimugoroba, ntabwo ari uko adafite amasomo muri weekend. ubwo yafite nyine ndakomeza nkimenya. yashakishije uko yakwiga inahasanga byamusaba guhindura ibyo yigaga. nanga ko bimuvuna ndamureka asubira mu mujyi, nubwo biduhenda ariko nta kundi. ubusubaha wenyine ukifasha imirimo ufite n'uruhinja koko. Damari, ko wamariye bihagije ntumenyesha aho ugiye ukamisha ko utwite, kuki utabonye ubyaye ngo umpamagare koko? babarira Gasira, ibyo rwose byihorere. wansabye kuza kureba umwana ndabikwemerera kandi wamubonye. ubu urumva nta kintu kiremereye ufite ku mutima wawe koko? umutima wanjye waremereye kuva kera Gasira, ubu ngubu si bwumbaza ibyo rwose. kuko utanyisanzwe nkubwira ibikuba hariko. naje wanje kubaka, sinari mpazanywe no guteranya umuryango. abo mpasanze batanyakiriye neza nagomba kwihangana. binaniye kandi nakuyemo akanjye karenge, nukuri ubu ndatuje. nemera ko naguteranye nkarangara rwose, urugo rugakomeza kuyoborwa na mama kandi uhageze uri nyirarwo. ibyo ntabyo mvuze ariko. ibyo utavuze Francine narabimbwiye Damari. yambwiye ko watekaga ibiryo ntibatume bitegura ku meza ngo watetse ibyo ntakunda. bambwiye ko wasasaga amashuka bakasasura ngo iryo barasindi kumva. watera ipasi bakayisubiramo ngo washyizemo imikunjo kandi nayikunda. abantu basenganaga na mama bahasimbanaga ari guteka ibyayi n'ibiryo bahiriwe, kandi rimwe na rimwe akakubwira nabi ngo wakoze ibitari. Ese Francine yabikubwira iki koko? n'abakozi bagendaga namenye ko ari wowe wirukanaga ngo ukunda uvunwe n'imirimo yo mu rugo. abatabyemeye bakabagusuzuguza. Ibyo byose rwose narabyihanganiye Gasira. nakuze ndifubye kwihangana ndabizi, ariko sinari kuguma iwawe mutangiye gufungisha umwana wanjye. nabonye ko igisigaye ari ukutwica. oya, nanone wivuga utyo. n'uyu munsi icyo cyaha muri sa ntarakimbabarira Gasira. naribagirwa amarura 3 yamaze mu buroko hitwa umujura. nzi ko musanga hano nkamusaba imbabazi. ntacyo ndaguha nimero se. ubaye iki Gasira? urakoze cyane Damari. ndagukanguye umuhungu mwiza. yorera ikibondo, yorera umwana wanjye. mube mwonse. ugira ngo yongere amabere simba ndi mwihereye koko. numva ntamurekura rwose. ubuse kutigeze umenyesha umwana wa mwise nde Damari? icyo cyaho kimbabarire Gasira. nagishije inama mushiki wawe.
arambwira ngo kuva kera kose bavuga ko nubyara umuhungu uzamwita izina ryawe n'irya papa wawe niyo nandikishije rero. warakoze cyane damari uri umugore mwiza n'ukuri kandi wakoze kunyemerera kuza iwawe. ni ukuri ngusabye imbabazi Gasira nananiwe kwihangana kandi mara igihe ndakaye. kandi ni ukuri nabyiyumvagamo ko ushobora kuba waragiye utwite. nabyiyumvagamo rwose sinzi niba mushiki wanjye atarabikubwiye aho twagiranye hose tugushakisha narabimubwiraga pe nkamubwira nti rwose kuva damarisi yagenda numva hari igice cy'ubuzima bwanjye cyamvuyemo kuko bukeye nuko bwije numva ko mfitiye umwana. yarabimbwiye. none se ubu ko numva nshaka kugumana n'umwana wanjye damari. urashaka kugumina hasi? ntubintegeka nabyo ndabyemera. ubwo wata urugo rwawe n'ubucuruzi bwawe ukaza kuba muri iki cyaro Gasira? Janvier we iyo utinda gato imvura ibigutiwe pe. n'ubundi nari nabuze uko mva mu modoka kandi ukinjira nabwiye umukobwa ngo akuzanire umutaka. yawunzaniye asanga ndavugira kuri telefone niyo mpamvu natinze. ndanezerewe rwose ko wemeye gutaha hano wari umaze iminsi umpunga ngo uhamagara ukambwira ngo ugiye kurara ku ijansiye yawe. ngomba kuyimukiramo vuba ahubwo nkaba nyimenyereza. wimenyereza iki Janvier? rwose ntacyo nzongera kukubaza wowe ubwawe niwumva ko igihe kigeze uzambwira nuko nabifashe. Ego se Janvier uramumwereka se? utambwira ko weretse se umukazana utaramunyereka n'imyaka maze mukubaza hano. ariko nk'ubwo ukorera iki koko papa? rero nubwo sinari nzi ko ari burakare. we nakubwira rwose ko nzabimwibwirira nturebe ibyo nkoreye. genda Janvier genda rwose genda gahunda zawe ujye uzitegurana na so njye mu ndeke. mama ni ukuri rwose dore ndapfukamye rwose ngusabye imbabazi rwose mama ngusabye imbabazi rwose. haguruka Janvier haguruka ngo uhobere mwana wanjye nubwo mbabaje bwose ni intambwe uteye. ninde mu bakobwa nzise? uramuzi kandi ntumuzi mama. umukobwa mwiza nitondeye rwose ndamurambagiza ndamumenya neza hanyuma ndamukunda. ndamuzi kandi simuzi gute Janvier? niyo mukubwira nako nimukwereka ifoto ye urasanga umuzi. cyuko se ubundi mwaje hano ubundi muraganirira aho mwirengagije ko nanjye mpari. kandi habona imana nawe ntugire ngo sinakurakariye uko wamubonye ukaryumaho ntumbwire. umuhungu wawe nakubwira uko nabimenye n'impamo mubaze rwose. rwose yamubonye ntabiteganyije mama. navuye kumufata aho yiga duca ahantu nyine tugiye kwinywera ka fanta asanga papa rwose namubonye mbese kuko asanzwe azi papa nyine yaramubonye isoni zimwishe ashaka kumuza kubimubwira ariko papa nawe uramuzi nyine ntiyabura uko nkuramo amagambo sanze ukuntu nashidutse nabimubwiye kuko se ndamuzi haba nima. ariko uri rwubaza papa ibibazo byinshi ku ikoranabuhanga ryabyoroheje. ikibazo ufite n'ikihe do mama umukobwa nguyu umukobwa nkunda uzaba umukazana wawe rwose mu buryo. ariko se ariko nanjye nimunyirekeza hano nanjye ndibirwa nanjye sindamubona ku mafoto. uyu mukobwa muzi hera cyure ko mbona atari mubona atekerezaga Janvier. ariko niwe yanyeretse. reka umuyoberwe rero. ndamumenye Janvier. ayiwe Janvier ibi wakoze ni ibiki? mana yanjye we umukobwa wa damarisi. ariko uzi ko ari we koko? niwe. ahubwo buryo uribuka mukamwi niba ari ukugema nirebera ibikenzi bya gisaza. njye uwo munsi amunyereka bose nigeze menya uwo ari we. ashwi ni umurisa rwose. kandi rwose sinatangajwe nuko mwabanje kumuyoberwa. ntiyibonekeza nk'abandi bakobwa. ayiwe ubu se niwe muto narabizi. simbizi kuko wabimenya ni ngombwa se ko bimenya mukamwi. aha umuhungu wacu nuko bakuranye ari inshuti
ntabwo bimubuza guhitamo umutima we ushaka. uriya mukobwa si ubucuti busanzwe gusa akunda Janvier cyane habonemo ku buryo ntazi ko bitazaye ibibazo hagati yacu no kwa Gasirabo. Yego komana ese ko wagira ngo waburaye mwana wa sinshanje ndananiwe cyane mama. Yo urananiwe iri joro rwose sinigeze nihengeka nagize izamu ribi. Yese kugeza hano akubwira ngo uryame se ukabyanga. Sinje kuryama kwa musaza wanjye mfite iwanjye mama. Gusa nyuza kukubaza niba wumva udafite isoni. Isoni z'uko nakoze iki se kandi? Birantangaje ko utazifite pe. Kuko ngiyo nibutse kuri mama ndazigira. Ubwo ni niwe Mutoni waje kuduteranya. Francis uriya mukobwa rwose ntajya yihangana. Niwe Mutoni se kandi mufitanye ikihe kibazo ku buryo akundegera? Ntacyo mama ndakumva Francis. Ubona ndi umwana urambwira ko niwe Mutoni yakundegeye ukongera ukavuga ngo nta kibazo mufitanye? Nubwo mbana nawe muri uru rugo ariko ntitukivugana mwana wa. Abantu b'isi rwose burya sinari mbazi. Ibyo vuga ni biki ko ntacyo numvamo mama? Rwose mwana wanjye ni wowe nagira ugashaka amafaranga ukankiza niwe Mutoni kuko yari bumpitane. Ibyawe na niwe Mutoni turabigarukaho ko sibyo narinje kukubwira. Waruje kumbwira ikizi? Narinje kukubaza niba uryama muri uru rugo ugasinzira nyirarwo yaragusizemo. Gasirabo se? Gasirabo nyine. Nabyaye nabi nta kindi navuga Francis. Ajya kugenda se yangishije inama? Yagiye kuko yari abizi neza ko umugore we atakwemera kugaruka kubana nawe. Kandi indi nzu ye ntiyari kuyikuramo abantu bari bayirimo baramwisha imyaka myinshi. Babarira cyane Francis. Uriya mugore yahukanye ntawe umwirukanye. Iyo agaruka se yari kubiki? Ubona niwe Mutoni nimwe mwatumye agenda. Ntiyari kugaruka ukiri hano rero. Rwose mama ndagusabye ngo wiyubahishe niba udashaka gusubira mu cyaro uzi wanjye. Ariko uyu musaza wanjye amahoro agaruka iwe. Ariko musaza wawe ko ari inkoramahano buriya yatinyitse ate gusanga umugore iyo yahukaniye koko? Gasira bakunda umugore we mama kandi ubafitanye umwana. Ntiyari kubukubiri n'umugore we n'umwana kubera wowe n'umwuzukuru wawe. Abo dusengana banshukaga bambwira kuri atari we mugore Imana yageneye Gasirabo. Se ko ari we banteranyije n'umwuzukuru wanjye. Nibo babateranyije se? Nibo. Babateranyije bate mama? Ngaho mbwira noneho. Francis karame mwana wa uzi ko ndi nyoko. Nizere ko utazamvamo ngo ubibwire musaza wawe. Ntabyo nzamubwira mama. Uza amafaranga yabuze muri uru rugo. Umusaza wamaze kugurisha yavatiri yakayasigira umugore we. Kweri kunsobanurira byinshi ndabizi mama. Urabizi? Nyine nge na niwe Mutoni nitwe twayahishe. Mwayahishe mute mama? Nyine Damarise yayafashije mu cyumba ajya kwiyuhagira kandi yasize adafunze icyumba cye. Nuko niwe Mutoni arayafata arayanzanira. Nuko mubeshyera umurisa kugeza ubwo polisi yaje kamutwara araramo rimwe kabiri gatatu mutaravuga ko mwayahishe koko mama? Wirakara Francis. Icyo twashakaga nukumvisha uriya mugore wadusuzuguraga. Muri abantu babi mama, muri babi cyane. Gute se? Mbega mwebwe. None se mubonye Damarise afashe icyemezo cyo kugenda kubera ayo mafaranga kuki mutayagaruye ko mva mwari mwayahishe? Mana. Nani afite se ubwo koko? Mama, miliyoni 3 wari uzishyizehe mu cyumweru kimwe koko. Nibyo nakubwiraga ko abantu dusengana banyiyeretse. Mama, wejyanye mu rusengero. Urumva ibyo wakoze ari byo koko? Kwiba amafaranga ukayajyana mu rusengero. Unyise umujura koko Francis, nta n'isoni ufite ko atari nge wayafashe ko ari umwisengeneza wawe ubwo urantukira iki? Amafaranga ya musaza wanjye mugomba kuyagarura. Niwe Mutoni yabonye akazi azafata inguzanyo ku mushahara maze muyishyure. Nta soni.
araye ari bunkure mu iyo kotsa kubera ayo mafaranga ahubwo umuntu dusengana yagize ikibazo hagiye kumutereza inzu icyamunara ndayamuguriza none asa n'uwayanyimye neza neza niyo mvuze ndebera ku rutugu avuga ko ntayo wamuhaye se yaratinyutse ambwira ko nta cyemeza ko nayamuhaye mwana wa kandi ari mukuri ntaho yanditse nta muntu warebaga nyamuha kuko nayamushyiriye we mu rugo urumva ibyo wakoze koko none se mwana wanjye ko twari dusanzwe tubanye neza akijijwe mwizera azaha akadusengera agahanura nari kumenya ko yakora ibintu nk'ibyo koko ni ukuri yarantunguye pe imana izabimubaza rwose ndumiwe gusa nta kindi navuga niwe muto uranyumva mbwira ko ndota Janvier ngize ukuri katari ukuri mbwira Janvier bose uragira ngo bari ku manywa inyubako nyinshi kandi zimeze kimwe no kuyoba umenya nzajya nyuba umuntu w'umwarimu ko kurigenje jutyo ndi umwarimu ariko sindi umunyamujyi Gasira uyibuka icyaro wankuyemo niyo mpamvu wagiye kumunguka mungera mu kindi cyaro ntiwahakunze se ukavuga ngo uzahagura isambu rero hari ahantu ngomba kuhagura nkahubaka inzu y'amasaziro yego rwose njye nawe tukava muri uyu mujyi tukigirayo dutera urutoki dutera ibiti by'imbuto abuzukuru banjye ntibaza kunsura rwose babyurire babikinire isuku ubundi ku kazuba ka Kiberinka tujya tumanuka buhoro twicare harya hafi y'ikiyaga turebe ubwiza bw'ibiremwa Imana yaremye hariwe nayo ngo kanyega kandi dore ejo bundi rwose tuzaba dufite abuzukuru reka umurisa agere ku mugabo 2 wumve ngo aratwite nubwo nteganya kujya kwiga rero ni ukugira nka bya undi mwana inzira z'ikigendwa ntazahurira kwa muganga n'abakobwa bacu twese dutwite kugira ngo se shaho nyongeye nakwanga maze byaba byiza ukambyarira agakobwa abakobwa bacu bakaba 3 n'umuhungu umwe byaba ari ibyo rwose none se Gasira ndakumva wowe ujya gusura niwe muto nameze ati harambona harimo n'ubutesi none se abaganga bavuze ko nta kibazo gikomeye afite bakavuga ko gukira kwe ari uzabigiramo uruhare umukobwa akaba adashyiramo imbaraga ngo ahaguruke urumva bizagenda bite koko aha ngo yaba ari giye uvuga ko harimo ubutesi wari kuvuga ko ari nyina wundi ko muganga yanyibwira rwose ko hasigaye ubushake bwe baramuhagurutsa bakamukoresha imyitozo bikagaragara ko intege zigenda ziza agatera udutambwe rwose ariko yasubira mu rugo akicara mu igare Janvier uriya mwana rwose Imana izamumpembere ntako atagira rwose jya musanga mu busitani bwiwe amwigisha kugenda ariko yamurekura undi akirundurira hasi aha ntawamenya buriya wasanga harimo ikibazo nabiketse rwose kandi nimugoroba narayamubwiye ko ngiye gushaka ibyangombwa nkamwohereza hanze kuvurirwayo gusa nabonye atabyemera kuki yabyanze se natungwe nuko yavuze ngo kereka najyana na Janvier kuki ari we ashaka akazi ndabizi ko yamurwaranye ntabyanze rwose ntambwiye ko azajyana na nyirasenge kuko ari umuforomokazi akamwitaho ubwo navuye tutumvikanye ni ukuri nanjye nifuza kumusura nuko njye no muri sata dushaka iyo atubonye arira cyane ndabizi kandi nta n'ikibazo mufiteho Damari ko duhunze mama ndagiye muganire Janvier ndabizi murakumburanye ariko nawe twe tugukumbuye ntacyo ndi hanze hariya nimunyanira mu mpamagaye none se mama ntacyo duhaye ukigendera gusa Janvier aho ibintu biri hose urahazi Janvier nutakira umukunzi wawe ntugire ngo ni nyirabukwe mubi nyamara wabona tubujije mama wawe kwirebera filime Janvier niyihangane nanjye nkeneye kuganira nawe dutuje kandi wanjye harafashwe niho hafashwe honyine se cyangwa nawe ubwawe warafashwe ahubwo se shiri ubu ntunkumbuye koko
wampuriye ndagukumbuye cyane Janvier. haguruka rero ore uraho umukunzi wanjye urakomeye ariko warambuze ni ukuri narakubuze nyine Janvier. uzi ko numva utandekura ni ukuri kubera urukumbuzi ngufitiye ndumva twagumya tukifatanira. si nkurekura n'ubundi nibura byibuze nk'iminota nk'ingahe. ndekura se nyine tekereza hagize impamvu ituma mukecuru agaruka mu nzu agasanga duhoberanye. ntagende ubuse ntakunda sinjya mbona iyo musaza yagiye akamara igihe aza akamuhobera ntibarekurane. ariko nawe nturi mwiza ubwo iryo genzura koko bazi ko warikoze. ndishimye kukumva useka muri niko ushobora kuba rwose umaze igihe kinini udaseka. Janvier warankunze ndishima ariko ngeze aho ndababara. nanjye utababaye se sheri? kuki gukunda umuntu bibabaza koko? uzi kugutekereza nkumva umutima urandya. uzi kugukumbura ntaza kukureba kubera ikibazo uzi dufite. icyo nzi turabihuje muri ubusinge sinabujijwe ubwisanzure mu nzu niyubakiye ko ntashobora kukujyanayo ngo tuhakundanire kandi ari iwanjye kuko nzi ko habaho ibibazo. none se Janvier karama muri ibyo nagusabye warabikoze? narabikoze rwose muri nazanye umutekinisiye banahari rwose yinjira mu nzu akora installation mu nzu yose nk'uko wabinsabye ariko sinzi ko hari igisubizo bizaduha. Janvier ndashaka kukwereka umuntu icyo ari cyo. mukwereka uko yanyiyeretse. mama ndakumva. ndagira ngo ibyo watubwiye ubisubiremo umukazana wawe uko wabivuze rwose nta na kimwe ukuyemo. mama wirira mubwire Damarisa arakumva ndabizi. ni ibiki Francine umukecuru mwamuretse koko niba mwabivuganye mwamuhaye amahoro. Damarisa mwana wanjye ngusabye imbabazi. yewe ni wowe Damari. mama yatubwiye ibyo yagukoreye byose kandi adusaba kumufasha kugusaba imbabazi. mwana wanjye Damari ndakumva. wajuje kubaka ngewe ubwanjye ndagusenyera mbabarira nta kindi navuga. ibyabaye nibyo byinshi sinabisubiramo. Damari kuri zese ndinde gusabwa imbabazi mukecuru. ndinde kuko uri umuntu nk'abandi Damari. naraguhemukiye kuko waje muri uru rugo ntagushaka. nifuza ko umuhungu wanjye arongora undi mukobwa dusengana. mama umugore wanjye mwaramubabaje mumwima uburenganzira mu rugo rwe mumubuza uburyo. mama ubwira musaza wanjye bya bindi. hari ibyo atambwiye se? hari ibyo yambwiye kandi namusabye kuzabyivugira rwose umva ko mvuga sinari gutinyuka kubivuga. wakoze ibiki mama? sinjye nako ninjye ariko sinjye nako nanjye ndabizi ariko ibyo byo rwose ni umukobwa wawe Gasira. ni umukobwa wawe wabikoze. mukecuru niba biteye ubwoba rwose mumbabarire ntimubimbwire mubyihorere. ibiki mama? Gasira umukecuru namubabariye rwose azimuka afite umutima utuje sinzabura kumusura nka mabukwe rwose. ibindi ndi mubyihorere rwose mubireke nta kibazo mubireke. Damari reka bivuge kuko atabivuze sinatuza. ariko wamana we kuba rwose mutubabarire njye n'umwuzukuru wanjye. hari ibyabaye tubigizemo uruhare bivamo impanuka ikomeye. hari n'ibindi twakoze tutazi ko biri bugire ingaruka zikomeye. sinababwiye ngo niba biteye ubwoba mubyihorere koko. ariko mama ni ibiki koko? ibyo bintu ni ibiki? ni iby'amafaranga erega ndetse n'impanuka yatumye umwana. ngwiki mukecuru ngwiki we ngwiki umwana wanjye ngwiki.
ihangane sheri ihangane mwana ni ukuri ntitwabigambiriye kandi reba umukozi niwe wamennye amazi ari mu isabune ya omo mbese uranyerera nubwo yayamennye tureba ntitubikubwire ntitukuburire rwose ntitwari tuzi ko biri bugende kuriya twumvaga uravunika gusa kuki koko mukecuru kuki koko utamfashe nka Francine wibyariye ukanyifuriza ibi nagukoreye ikihe cyaha uretse gukunda umuhungu wawe Gasira ndakumva ubu nacecetse rwose nabaye ikintu navuga amafaranga nayo Mutoni yakuye mu cyumba abonye Damarisa agiye muri dushe maze akayamuha bakayaguriza umugabo basenga none akaba yarayabiriye iki Francine nabyo nabibabwira mumbabarire n'impamo nari nzi ko akijijwe atabikora kandi rwose mbese nari kuyasubiza niwe Mutoni ariko byarangiye yanyimye mama ubu ngukorera iki koko njye numiwe gusa nta kindi abuze icyo mvuga ndasaba imbabazi bana banjye mumbabarire rwose mbabarira Gasira mbabarira nawe Damari mumbabarire ariko se mwana wanjye wakumviye abasore bagenzi bawe ukabashyiramo indirimbo bashaka papa ubukwe ni ubwanjye izo nizo nkunda umukunzi wanjye nizo yansabye mwe na bagenzi bawe hariya bitotomba muri ibintu byabishye wowe bihira yagiye kurara iwabo azagaruka ejo ibyaburaga rero nari mbizanye n'ifunguro mbibitse umunyakigega wawe none se Janvier umuntu usagaburira abantu ejo mu gutwikurura mwavuganye ko yahoze agushaka ngo iki uvuze ngo iki papa ari na telefone yawe n'induha agaciro ndakubwira wibereye muri telefone gusa mbabarira papa nari ndangaye gato yambazaga urufunguzo rw'icyumba ngo bagiye kuza gusasa bande se nyiracyo ndagiye rero turongera mu gitondo ntibagucuke mu inzoga nyinshi by'abasore ndabizi n'agakungu kandi oya ntawe unshuka papa ntawe unshuka rwose ngo nemere none rero Janvier bo witeguye gutanga urufunguzo rw'abandi dore nyirarwo araje uramuke kandi yego nkwifurije ibirori byiza mwana wanjye urakoze cyane papa ni njyewe umusaza ahunze se oya nuko usanze agiye kuje wenyine se aya ntabwo ni njye nyine abakobwa baza kumfasha bambwiye ko bari mu nzira ariko nari nzi ko bahantanga umva DJ shyiramo ya ndirimbo nk'umwamikazi yishyiremo ariko uzi ko nteye isoni Janvier wowe wumva iyo ndirimbo utuje umuri karame mu gihe ugitegereje bagenzi bawe rero ngwino nkwereka aho twicara wabimenye ko naniwe cyane ni ukuri sheri ku buryo numva amaguru atitira maze iminsi nkubwira kugabanya akazi ariko reka ibintu bizagenda neza ndabizi niko nteyerega kugira ngo amenye ko ibintu byagenze neza nuko mbigiramo uruhare Janvier kubirekera abandi nkizera ko bizatungana wapi kabisa urabyumva rero ko tukwiteguye nyine twiteguye kukwakira nk'umwamikazi my queen mu yandi magambo mbese nanjye nzagufata neza nk'umwami w'umutima wanjye Janvier nka my king nyine urabyumva ejo rero ni njye nawe ubwo se ushatse kuvuga iki uri mukuru se umurisa umuri Janvier ubwo ntatangiye kongera kuvuga ko yarwaye mu mutwe koko turi hano niwe muto turi hano
ndashaka umurisa nyine ngo musabe imbabazi. Iki imbabazi se kandi sinaziguhaye niwe muto? Nyine ndashaka kuzigusaba uri kumwe na Janvier. Mumbabarire n'ukuri byose cyabiteraga murakizi mwembi. Umurisa yarakubabariye rwose. Umunsi tukwereka amafoto yawe uhagaze ugenda unameze neza kandi tuzi ko ugendera mu kagare. Twebwe rero twarakubabariye. Ubundi rero ukwiye gusaba imbabazi abantu bose bafite ubumuga butuma badahaguruka kuko buriya warabashinyaguriye. Murakundana muzi gukunda umuntu icyo ari cyo. Nayo mpamvu nakubabariye niwe muto. Iyo ntakunda sinari kumenya uko urukundo rukurya mu mutima ukumva wapfa. Nakiriye ko nishyizemo urukundo rudahari ngakunda Janvier rutandukanye n'urwo yangeneye. Mu gihe gikwiriye uzabona umusore mwiza rwose ugukunda agutoneshe agukundwa akazi. Nanjye nibyo nkwifuriza niwe muto. Urukundo wabuze nirwo rwakugeza utari we. Wahemukira umuntu ukumva ntacyo bigutwaye. Mbese muri make wibona mu isi wenyine ukumva ibyiza ari we wenyine bikwiye. Umuri ukuri kw'Imana yaciye bugufi ngusabye imbabazi z'ibi byose naba naragukoreye. Ibyo nagukoreye byose ndakwinginze ngo umbabarire. Umbere umuvandimwe Janvier mbere musaza wanjye nk'uko abyifuza. Ndiwe kuva kera urumva niwe muto. Kuva turi abana ndi musaza wawe. Nanjye ndi umuvandimwe wawe kuva umunsi ninjiye mu rugo iwanyu niwe muto. Ubuvandimwe utakiriye njye nabuguhaye kera. Haguruka rero warababariwe niwe muto. Urakoze cyane rwose. Ubwo DJ Rihera umva shyiramo indi ndirimbo nziza kugira ngo ababishoboye nyine tubyine. Abantu bose babyine twishime mbese twese twishime. Mu rufunguzo nk'aho icyanzanye si nyine. Twe ntitwaje kubyina hano. Mbabarira reka tubanze tubyina ko ngako ubone kugira. Ako nakeje ariko sheri. Muri iki gice cya kabiri cy'umukino nabo si shyashya wanditswe na Kubwimana Serafine mwumvisemo niwe mutoni mwakiniwe na Mugeni Yeme, Gasirabo mwakiniwe na Ndabananirwe Jean Dora Croix, Damarisi mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Francine mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Umurisa mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Mukamwiza mwakiniwe na Gasibirege Antoinette, Gatarina mwakiniwe na Murizaboro Marie Antoinette, Janvier mwakiniwe na Habukuwa Hyacinthe, naho wabakiniye Habonimana ni Twishime Jean Dodier. Umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean Dodier. Ni mugire ijoro ryiza. Nitwa Epandongutse tugiye kuganira kuri ikinamico dukoresheje uburyo busanzwe. Hari page yacu ya Facebook muraza kunyuraho rwose aho mu ibitekerezo byanyu mumbwire uko mwumvise ikinamico, mumbwire n'amasomo mukuyemo muri rusange icyo igusigiye mu buzima bwawe. Hanyuma uko wabitekerezaga, uko wumvaga, hari ukuntu igice cya mbere kirangira ushobora kuba warabitekerezaga, umbwire niba ari nako ubyumvise. Ku mirongo uduhamagaraho urahamagara kuri 25 25 76 180 cyangwa 25 75 193. Aho ni uri buze gukoresha tuganira twungurana ibitekerezo kuri iyi kinamico. Abantu bambere kuri telefone reka mbakire abariho mpera. Alo, ndakwakira kuri telefone. Halo. Yego urawepa. Uraho neza? Amahoro na amahoro. Na amahoro. Ninde tuvugana? Kubayihunga Paul umurenge wa Ruheru akagari ka Kabere Gambiro. Yatre nayumvise. Iriya mukobwa rwose yakoze ibaho. Abantu bakitwa n'abandi nyine mu rukundo. Ariko nyine by'u Rwanda nubwo arangiye asaba imbabazi buriya no gupfayongo umuntu akubwira kandi uriya muhungu mu by'ukuri yaramukundaga. Ndetse amukunda urukundo rukomeye kurusha uko umukobwa yifuzaga ko amukunda. Kuko wumva ko bavukanye nk'aho babanye, noneho umukobwa we umusore urabona ari mushikiwe neza neza. Umukobwa kugeza ubwo amubwira ati ndakwiyamye kimwe nawe
muri ndacyabakira kuri telefone reka twakire n'uyu nguyu alo alo uyu ntabwo tubashe kumvikana ndakira undi muntu kuri telefone halo wi wi komera uraho neza epa ndungutse uraho neza uri kuvugana na Fulgence Munyembibi Kayonza muri Kabare mu mudugudu wa Bitembe niho nabakurikiye ndi bose ikinamico ndayumvishije uriya mukobwa rwose wari ukubwira uriya muhungu ntabwo ntabwo bari musaza we niwe muto nabwira Janvier ntabwo ari musaza wanjye biriya byantangaje nabonye uwo mukobwa yakubutse nanjye nahakuye isomo uwo nguwo ni ukuntu umuntu yitonda yitonda mu buhe buryo yitonda mu buryo bwo gupfa kuza gufata agafata nk'aho utamuzi uwo muntu yaza bigendamo neza urakoze cyane ku gitekerezo cyawe urakoze undi muntu kuri telefone wiriwe neza wiriwe neza yego ninde tuvugana Fide ndi mu irwaniro yego Fide none uriya mukobwa rwose nabonye ukuntu ari umuntu w'umugome ariko uriya mubyeyi rwose uriya nyine bashatse gutandukana n'umugabo mbona ukuntu ari umubyeyi mwiza rwose Damaris Damaris naho umwana Damaris yabyaye ukuntu ari umwana mwiza nawe nkabona ukuntu uriya mukobwa nyine ashaka kugira ngo abe yafata kugira ngo uriya muhungu amufate ku ngufu nabona nko kumufata ku ngufu ariko umuhungu yagize ati rwose njyewe ngufata nka mushiki wanjye rwose ibyo wakora byose nka mushiki wanjye rwose mbona ko rwose umuco nk'uriya wo gufata umuntu ku ngufu rwose ntabwo ari mwiza rwose kuriya yirwazaga byose kuriya yirwazaga nibyo uri kwita gufata ku ngufu biriya bintu rwose ahantu bigiye byeze no mu bintu rwose ugasanga nk'abantu nk'umuntu w'umubyeyi nawe agafata nk'umwana muto ku ngufu rwose aho nagiye mbyumva nawe mu nama wabivuga urakoze cyane murakoze cyane mwe mudusubiza ni Fidele mu irwaniro Fide turagusuhuje cyane n'abandi bose bari aho mu irwaniro sawa sawa murakoze nawe mugire umunsi mwiza ijoro ryiza Fide katwakira undi alo epa karame nja wongera uhamagare biriwe neza iramico ndayumvishe ninde wayumvise se Hakizimana Felicite Ruseye wayumvise ute ni icyo ukuyemo mu by'ukuri iranyigishije cyane ikwigishije iki urabona uriya mukobwa rwose uburyo ari kwirwaza kugira ngo yice ubukwe bw'abandi uravuga niwe mutoni niyo mutoni abakobwa nka bariya rwose ntabwo bari abantu kabisa hanyuma imyitwarire y'umurisa imyitwarire ya nyirakuru wa niwe mutoni ya Damarisi yo n'icyo uyikuyemo urabona uriya mukecuru ikintu umukuyemo nasanze abantu bitwara nka bariya badatuma abahungu babo biyubakira bashaka ingo zabo ku giti cyabo ntabwo aba ari ibintu byiza ubona basenyera abahungu babo ntabwo babubakira urakoze cyane sawa sawa turakira undi muntu kuri telefone uravugana na Selemani guturuka mu mudugudu wa Maranyundo uri mu mudugudu wa Maranyundo mumeze mute aho ngaho neza cyane ntari ikinamico wayumvise
yumvise kabisa numvise hari ahantu uriya muhungu yakundaga uriya mukobwa niwe Mutoni nka mushiki we hariya niyo Mutoni yarihemukiye rwose yari ameze nk'uri kumwiyomekaho mbega mwitapiraho kandi buriya bitwara buhoro bitewe n'ukuntu uriya muhungu yamukundaga yari kuzamushaka buriya se yari wera ni ukuri uriya mukobwa yari kuzamushaka niyo Mutoni yarihemukiye yagiye amwiyomeka kandi hari n'ahantu numvishe niyo Mutoni ahemukira uriya mukobwa Murisa agishaka nyina wa Murisa agishaka na se wa niwe Mutoni hari ahantu yakoraga amafuti cyane ubwo uravuga mu gice cya mbere ariko gusa ahantu nshimye nuko yongeye akabasaba imbabazi uburyo iyo wibutse ko wakosheje ugasaba imbabazi biba byiza bakakubabarira reka ntarebe turi kumwe reka twumve ibitekerezo by'abandi urakoze cyane twumve abandi babiri kuri telefone mbere yuko ntangira gusoma ubutumwa Rwanda alo wiriwe neza meze bite epa meze neza ninde tuvugana sanyo ntishimire mu kivuruga inde ishimire mu kivuruga yego umukobwa numvise ufite ubugome esa olala twakira undi alo muroneze epa wiriwe neza yego amakuru ni meza ni gusingiza Imana Emmanuel uherereye hagana he nyiri hano Indera nyine bicu nayikurikiranye ariko rwose nyirakuru wa niyo Mutoni rwose Imana yanjye nayo ntabwo ari yoroshye pe yasenyeraga umuhungu ariko ntabwo birabe nari byiza ariko wumvise za miliyoni 3 bari barateruye uburyo zagiye nabyumvishe rwose bamushuka bagenzi be basengana ariko isomo nk'uyo buriya ntabwo umubyeyi yagakwiye gusenyera umwana we zose murakoze byiza urakoze cyane reka turekere telefone tujye ku butumwa mwagiye mwohereza ubutumwa mwohereje munyuze muri bwa buryo bwose nababwiye uyu ati mwiriwe neza ni Hakizimana Anastase akarere ka Nyanza murenge wa Nyagisozi Kinamico nayumvise mbega umukecuru ni kuri se abanyamasengesho b'iki gihe bitwara gusa nta kintu kiryana nk'icyaha ati birangiye umukecuru yemeye icyaha ati ndamutse ziratwigishe gusa Damarisi n'umukobwa we n'abantu beza ati mukomereze urukundo hanyuma uyu nguyu ati uwo mumama n'umugome pe yahemukiye umwana we ndetse n'umukazana we ariko abantu duhinduke ntituzabe nk'uwo mubyeyi yitwa Fideli ari mu karere ka Ngoma niho twohereje iki gitekerezo aherereye Gustave ari Nyanza isomo nkuye muri iki kinamico no ku rukundo rwigenga aho rwerekeye bigorana kurukurayo ikindi gihe abakecuru baba bakubana sinzi uko navuze ngo kubana babo si byiza kwinjira mu rukundo rw'abana babo kuko bisenya ingo z'abana babo urakoze ku gitekerezo cyawe nawe uyu nguyu ati mwiriwe neza ni Odette ku Kicukiro ati ni byiza kwiyakira aho kujya hejuru y'inyubako urakoze cyane uyu nguyu ati mwiriwe neza yitwa Ntambara Viateur ati nanjye ikinamico nayikurikiye kandi mbanje gushimira indamutsa ku masomo ziduha kandi ndanenga abantu bose bateye nka niwe Mutoni isomo nkuyemo no gukunda uwo gukunda urakoze Viateur ku gitekerezo cyawe indamutsa rwose ndabemera muratwigisha pe kandi ibintu mukina bibaho ariko nanone ubugome bwose abantu bakora babiterwa n'ishyari no kwikunda bikabije bakanga bagenzi babo murakoze ni Mbarushimana urakoze cyane Mbarushimana ku gitekerezo cyawe undi ni Gaspard ati uriya mukobwa yabiterwaga n'urukundo nicyo cyatumaga akora biriya byose biriya bintu bireze cyane hari ababyeyi bivanga mu mibanire y'abana babo bibwira ko bari gushakira abana babo ibyiza
kandi bari gusenya. Urugero ni nyina na nyirabukwe ba Damarisi. Ati mugire impanuro muha bene abo babyeyi. Yitwa Dr Emmanuel Tuyishime ku Mugina. Okay, ukoze ku gitekerezo cyawe. Jean Damour ati urukundo ni rwo rwa mbere gusa nshimye ubutwari bwo gusaba imbabazi. Ati ni ikintu cy'ingenzi bari abantu bakoze. Aya nguyu ati ntihatari pe, niwe Mutoni anteye ubwoba. Ni Jacques ari mu Rutsiro. Urakoze cyane Jacques igitekerezo cyawe. Muri aho ngewe nabuze icyo mvuga kuko nanjye byambayeho. Yitwa Alice ari Nyabisindu. Ngo we byarangiye banamutanije burundu n'uwo bari barashakanye. Yitwa uyu nguyu ati gusa nanjye nari mfite gahunda ya kubera umuhungu ntuzakora ibyo bintu. Urukundo rurababaza cyane rwose. Izina ryawe reka mbe n'igihora ariko ibyo ntuzabikore byo kujya ku nyubako nawe. Okay. Jackson ari Nyarutarama ati icyaha kiraryana. Ati mbashimiye ku ikinamico nziza, isomo nkuyemo guhemuka ni bibi ntitukabikore. Ati muraho nitwa Christian ndi mu Gitega. Ati ikinamico ni nziza cyane, uburyo irangiye ni ikintu cyiza kuko niwe Mutoni yisubiyeho na nyirakuru bikaba uko. Naho ku rundi ruhande ndashima cyane Umulisa na nyina Damarisi batwigishije kwihangana, ndetse na Francine utarashyigikiraga ikibi na gato. Ndanenga gato Gasirabo watinze kubona uko ibintu bimeze guhera akigeriwe. Ati murakoze cyane Radio Rwanda. Nawe urakoze ku gitekerezo uduhaye. Uyu nguyu ati nabo si shyashya rwose atabagome we. Ati uriya mukobwa yitwara neza, uriya musore yari kumutwara pe, ariko kubera ubugome bwe ntibyamukundiye. Isomo ni ukwitwara neza umuntu ukamufata nkundi. Yitwa Clarissa Rijari. Ati gusa twari dufite amatsiko y'igice cya kabiri uko birangira. Murakoze cyane kuba mukiduhaye. Niko bimeze, igice cya mbere gitambutse ku cyumweru gikurikira mugomba kumva igice cya kabiri. Ati mwiriwe neza, ikinamico irangiye neza cyane, isomo nkuyemo ni ukwirinda ishyari pe mu buzima. Ati kuko guhemuka si byiza. Murakoze. Yitwa Diane ari Rusizi i Kamembe. Uyu nguyu ati umva rwose epa niwe Mutoni nge yanteye ubwoba. Ni Fideli i Rubavu. Ati gusa isomo ni ukubana neza n'abandi kuko isi ntabwo isakaye. Uyu nguyu ati murakoze ngewe ikinamico isomo nkuyemo ni ukwihangana kuko mama w'Umulisa yarihanganye cyane. Ati kubona umubyeyi wihangana nk'uriya ni amahirwe. Yitwa Leoni ari ku Ruyenzi. Mu bindi bitekerezo nabyo byageza aha. Ati rwose Janvier ni umusore uzi gufata icyemezo, abasore bose bamufatireho urugero. Gusa n'uriya mukobwa Umulisa nawe yarwaniye ishyaka urukundo rwabo kuko ntiyacitse intege. Inyigisho mbonye ni ukutizirika mu rukundo. Niba umuntu atagukunda nta mpamvu yo guhatiriza kuko wirukira ugusiga ugasiga ugusanga. Hanyuma uwitwa Jean Pierre ari hehe. Ati nkunda indamutsa cyane, ikinamico nayikurikiye ni ukuri ubugome buragwira. Mbega umukobwa na nyirakuru ngo baraba abagome we. Icyakora Uwiteka ababarire naho nge sinababarira. Naho uzige kubabarira. Ati mwiriwe neza. Ati niwe Mutoni ni umukobwa utagira urukundo namba. Ndashimira kwihangana k'Umulisa, urukundo ndetse n'ubumuntu afite yewe na Damarisi. Ati murakoze cyane. Yitwa Jeanne ari Nyanza. Urakoze cyane nawe.
undi ati mwiriwe neza gira neza wigendere kuko ineza uyisanga imbere kandi urukundo ntabwo ruhatirwa kandi nta utandukanya icyo Imana yafatanije. Ati isomo rero nkuyemo ni iryo kubana n'abandi neza no kwihangana. Umulisa yarihanganye, yari umukobwa Aderede niwe uduhaye iki gitekerezo. Umuhoza mbabarire, Umuhoza Aderede akoze cyane ku gitekerezo cyawe. Hanyuma uyu nguyu ati ariko ababyeyi bigire kuri Damarisi kuko yahaye umukobwa we uburere bwiza, amutoza urukundo no kwihangana. Akoze ku gitekerezo cyawe. Undi ati mwiriwe neza nejejwe n'ikinamico irangiye. Ati mu buryo bwo gukira umutima mu buryo bwo kugira umutima wo gusaba imbabazi k'umukecuru n'umwuzukuru we. Ikinamico nukuri sinzi aho ngaho ntabwo mbona ibyo yanditse uyu muvandimwe. Reka nongere nakire telefone ebyiri mbere ko dufata akaruhuko. Oui. Uno namahoro zane nawe pa. Allo? Sana ni bigaragara bya Yesu uri kunyumva? Nakumvise bigaraga. Iterewe oyewe ntoza umutona asa naho ashatse guhemukira Janvier. Igihe yamushyize mu modoka akamubwira ko ari mushiki w'imodoka akayubukamo akavuga ngo agiye gutega moto yakwigira ibyo yakora gisida. Akaza kubwira noneho nyirako akavuga ngo byanga byakunda ngo agiye kuzirwaza. Ngo ntabwo ngo ateze kuzagira ngo ubundi Janvier azabane n'umulisa. Buri ibyo uriya mukobwa yakoze ntabwo ari byo. Nuko ari ikintu cyabaye buriya bukundo ntabwo ruhatwa ahubwo utegereza ubushake bw'Imana. Nuko ari icyo yakoze nuko agiye kubasaba imbabazi. Uriya mukobwa buriya nawe ntabwo ari byiza kwivanga mu rukundo butakureba, ntabwo ari byo urakoze. Urakoze cyane bigaraga. Allo? Oui. Witeka we? Ni byiza. Wete muntu wanjye? Banameze neza cyane. Ntabwo ningabera mu murenge wa Murundi. Mumeze mute? Tumeze neza muntu wanjye. Ura rero. Uwo muntu niwe wikozeho. Ati kuki? Alala aragiye ariko buri aze kongera guhamagara mu kanya kari imbere. Reka twikomereze n'ibitekerezo byanyu kuri iyi kinamico mwumvise nabo sishyashya igice cya kabiri. Ati abantu muri ino si duteye nka Niwe Mutoni hamwe duteye nka Niwe Mutoni ndetse na nyirakuru twamazwe n'urwango n'ishyari. Gusa inyigisho twakuramo nuko tugomba kubana neza na bose. Yitwa Leonsi, ni igitekerezo aduhaye. Abandi bohereje ibitekerezo byabo. Ati mwiriwe neza ndabakunda cyane n'ukuri ikinamico iranshimishije pe. Aramutse badushyire igice cya gatatu byaba ari byiza ngo tukumva uko ubukwe butaha niba uyu mukobwa koko atazongera gushaka kubwica. Icyo ni igitekerezo. Ngo ati Radio Rwanda ndabaramutsa nitwa Abdul mu Kirundo. Irunda cyo kinamico ntakindi arengejeho. Ati urukundo ruraha. Ati murakoze cyane. Yewe niko avuga. Mu bandi bohereje ibitekerezo byabo kuri iyi kinamico. Mwiriwe neza nitwa Wizi Kalisa Felicien ndi Nyaruguru. Bitewe n'ukuntu urukundo rw'ubu rumeze, abakundana bakwiye gukundana ururamba nta guhemukirana. Urukundo ni rwogere. Urakoze cyane Wizi ku gitekerezo cyawe. Mu bandi bohereje ibitekerezo uyu nguyu ati mwiriwe neza ni Rukundo ku Ruyenzi. Mbega umulisa w'umugome ntabwo ari umulisa, ubwo urashaka kuvuga Niwe Mutoni. Ati ndetse na mukecuru bose nuko pe. Imana ishimwe nababonye ko bakoze ibi. Ati cyakora urukundo ruruta byose.
undi ati niwe mutoni byamugarutse ibyo yakoreye mukase gusa n'ababyeyi bakora nk'uriya mukecuru bisubireho bareke kuvangira abakazana. Yitwa Alex urakoze ku gitekerezo cyawe. uyu nguyu ati muraho neza, ikinamico nayikurikiranye, isomo nkuyemo ni ukwihangana nkamera nka Damarisi n'umukobwa we. Ati ukuri urukundo rurigenga pe. Icyo nifuriza abantu nuko abameze nka niwe mutoni bahinduka. Murakoze, ariko ndifuza gukina ikinamico kandi iyo mpano n'ukuri ndayifite kandi ndabikunda cyane. Nimwumva mwamfasha muzamvugishe. Okay, nimero yawe twayibonye ubwo turayiha abashinzwe niba ko ngati ndashaka urakoze nawe ubwo ubutumwa bwawe twabubonye. Ahombye umugabo no Zakariya nawe icyerekezo cyawe twakibonye, urakoze cyane. Ati gusa indamutsa muri abakinnyi b'abahanga nicyo navuga. Urakoze kubabwira buriya bakumvise. Ati mwiriwe neza, uriya mukobwa ngo ni niwe mutoni yari yarabaye batiri kuri Janvier ariko birangiye umuhungu abimweretse. Nkunze ko abasabye imbabazi nicyo gikomeye. Undi ati mwiriwe neza, nitwa bari hafi Daniel. Ati ndishyurongi mu kagari ka Muvumo. Ikinamico twayikurikiye dukuyemo isomo ryo gusaba imbabazi uwo wahemukiye. Aterega ukuri guhora gutsinda. Yitwa Vianney, nicyo gitekerezo yohereje. Undi ati mwiriwe neza, yitwa Uwituze Evangeline ari mu Gatenga. Urukundo rubaho ariko niwe mutoni ni nko kumufata ku ngufu. Ibintu nka biriya hanze aha birahari. Njyewe icyo nkuyemo nuko ntabwo nakwiruka ku byansize, nicyo yashakaga kuvuga ngenekereje. Ati uko nabitekerezaga kuri uriya mukobwa wa Damarisi niko birangiye, ariko imbabazi bariya basabye ni iz'agahinda gusa. Umuntu araguhemukira bikomeye yarangiza ngo mbabarira atahahaha. Ati ni Priska ari Nyamasheke. Urakoze cyane Priska ku gitekerezo cyawe uduhaye. Ati ewana abantu bose bameze nka niwe mutoni byaba ari danger pe niko avuga. Hanyuma uyu nguyu ati mwiriwe neza, ikinamico rwose iratwigishije nk'urubyiruko. Ibi bitubaho, hari igihe ufasha umuntu kubera ikibazo runaka afite, nawe umufashije kubera umutima wawe mwiza wigirira, ariko uwufasha akabifata ukundi. Ikindi ababyeyi bameze nka mama wande sinzi icyo nababwira, bajya bubaha bakazana. Uravuga nka mukecuru, bajya bubaha bakazana babo kuko ashobora kugira ngo ari guhima umukazana agasanga ari we wihima. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo urucira mukasura ugatwara nyoko. Murakoze cyane. Yitwa Jean Damascene ari ku Kimisagara. Urakoze nawe Jean Damascene ku gitekerezo cyawe. Ati mwiriwe, nanjye ikinamico nayikurikiye, ukuri nuko urukundo ruraganza iteka. Nishimiye kwihangana no kubabarira bya Damarisi n'umukobwa we kuko bishobora bakeya. Yitwa Alice ari Gatsibo. Alice nawe urakoze ku gitekerezo uduhaye. Ati mwiriwe neza epa. Ati mbere na mbere ndashimira nukuri ababyeyi bagakwiye. Ati ndabashimira n'ababyeyi bagakwiye kureka guhitiramo ubw'abana babo. Ati gusa biriya bibaho cyane, nanjye mfite umukobwa umeze nka niwe mutoni, gusa nanjye naramuretse. Ndanenga ababyeyi bameze nk'uriya. Uriya muhungu arampuguye cyane. Yitwa Claude, nicyo gitekerezo atanze. Uyu nguyu ati niwe mutoni ararenze, urukundo ntiruhatwa. Yitwa Sirake nawe urakoze ku gitekerezo cyawe. Hano hari undi igitekerezo cye yatanze ngo afana yitwa Naomi, ngo ngewe ngo niwe mutoni namufanaga ngo yakundaga umuntu ngo nubwo yari afite udukosa tumwe na tumwe.
uwitwa Ange ati ikinamico iranshimishije ariko abakecuru bameze nka nyirakuru wa Niwe Mutoni bagomba kwisubiraho. Ari muri Kongo niho atwandikiye ari nkuko abitubwiye ati Niwe Mutoni hari habuze gato ngo akajya ati gusa ni byiza kwisubiraho no gusaba imbabazi. Ati ndabemera ni Martin ari hehe ari imahama. Martin urakoze cyane nawe. Winguye ati epa mwiriwe ahwi mfite ubwoba bw'umusozo menya ubutumwa bwanditse ikinamico itararangira. Ati ikinamico numvisemo aho ak'umwana wundi mbega ubugome we gusa bugaruka bene bwo Imana ifashe bishumbusha pe. Okay, urakoze cyane. Hanyuma uyu nguyu yitwa Habumugisha Elisa ari mu Kinigi. Ati mbega umukecuru ngo ni umunyamasengesho wivanga mu rukundo rw'abana be kweri. Atariko ni byiza kuko yasabye imbabazi. Uyu nguyu ati ni Rukundo Esironi w'ikibangu erega utazi akaraye ifumbwe arazifu. Uriya mukecuru ntabaho kabisa. Niba hari iki sinzi ibindi warengeje. Ati murakoze murote Imana nawe urakoze urote Imana. Nsoza mu bijyanye n'ubutumwa uyu nguyu atubwiriwe neza turishimye cyane kuri iyi kinamico iratwigishije. Ati icya mbere ni ukubabarira, icya kabiri ni ukwihangana, icya gatatu ni ukutiruka ku byagusize, icya kane nta kwivanga mu rugo rw'abana bacu. Uyu niwe uduhaye igitekerezo. Undi ati ndi umubyeyi ariko rwose nkuyemo isomo ryo kutivanga mu rukundo rw'umwana wanjye uko yaba yashatse kose. Hanyuma uyu nguyu ati iki ati ndabona ubutumwa bwawe bufatanye cyane. Reka tuze kureba. Reka mbendekeye aho ngaho iminota 2 isigaye nanakire nk'abantu babiri kuri telefone nabo aribo nsoreza. Allo Oui. Mwiriwe neza ipa. Mwiriwe neza. Ego neza nabaso mwiri w'inyesonga mu murenge wa Kigoma. Icyo navuga mu by'ukuri urukundo ni ikintu cyiza kandi ni ikintu cyiza cyane cyiza gutyo umuntu atagiramo uruhare umuntu abona biba. Ntabwo nta kintu umuntu yakora ngo undi amukunde. Gusa umuntu ajya kumva umuntu yakunze akibaza ese nakoze iki kugira ngo umuntu ankunde cyangwa yakoze iki. Ni uko Imana yaba yabiremye koko nta kintu umuntu yakora. Hari igihe umuntu ashobora kuvuga ngo hari ikintu agiye gukora ngo akundwe akaba yakora n'amakosa agira ngo arimo arakora ikintu cyatuma bamukunda. Ni nabyo byabaye kuri uriya mukobwa. Ibyo ngibyo ndabihakanye ikindi kandi indamutso ndazishimiye kuko ibyo bakina ni ibyo mbona hanze aha ngaha numvise n'uwigeze kwiyabona ngo kubera urukundo ariko ikibazo ko byo birenze urukundo byakozwe nabibonye kuri Facebook. Urakoze cyane. Turabishimiye murakoze. Urakoze cyane nawe ku gitekerezo cyawe. Reka rero mbashimire mwese twabanye muri gahunda yo kuganira kuri iyi kinamico. Ibitekerezo byanyu byari byiza cyane. Abo ntabashije gusomera ibitekerezo byabo bihangane nuko umwanya wabitwemereraga. Hanyuma kandi abagerageje guhamagara ntitubitabe namwe mwihangane.